Yesashimwe cyane muri kumwe na mwene so Reverend Ezayi Misariro Seyeze muri uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ry'Imana ry'agaciro gakomeye ijambo ry'Imana mu nsanganyamatsiko kwizera niryo jambo tugiye kuganiraho kandi nari mvuze ngo ni jambo ry'agaciro gakomeye kuko turashingira ku byanditswe byera ubushake bw'Imana bwahishuwe bukandikwa ubushake bw'iyaremye ijuru n'isi n'abantu n'ibirimo byose nimo hari inyigisho y'icyo kwizera aricyo inyigisho ku kwizera ni inyigisho y'ingirakamaro muri iki gihe ariko tutarajya mu byanditswe ngo twumve icyo kwizera atari cyo n'icyo kwizera ari cyo ndetse n'aho bihuriye no gutsindishirizwa n'inyungu zo kwizera n'imirimo yo kwizera reka manze nibutse abatwumva ko mu ijambo ry'Imana harimo irihame ngo niba udafite kwizera ntushobora kunezeza Imana icyo ni ikintu gituma iyi nsanganyamatsiko ari ingirakamaro cyane igira iti kwizera ni iki niba udafite kwizera ntushobora kunezeza Imana ibyanditswe byera bikavuga nanone ngo abakera barashimwe banejeje Imana kubera ko bari bafite uko kwizera reka dusenge dutangira Mana yo kwizerwa uriho uri nzima uravuga urakora ugenga byose ushobora byose uberaho si cyarimwe icyubahiro n'ikuzo n'ishimwe n'ubwenge n'ubwami n'ibyawe iteka ryose kuko ibiriho byose byaremwe nawe kandi bibeshejweho nawe nicyo gituma n'uyu mwanya dukwiriye gucishwa bugufi twe wogashirwa hejuru muri uyu mwanya twe tuje nk'abagaragu n'intumwa kuraba bagiye kumvira ijambo ryawe ariko ubafasha gutahura icyo wowe ushaka ni wowe ubwawe umwuka wawe wera niwe ushyira ijambo ryawe mu mitima yabo rikagumamo mu bwenge bwabo rikagumamo mu mitekerereze yabo igahinduka nuko mana mwuka wera dufashwe namwe kugira ngo ijambo rya Kristo ryumvikane mu mitima y'abatwumva bose mu izina rya Yesu umwami wacu amen Haleluya. Reka dusome ibyanditswe bibiri turagenda tuvuga n'ibindi turasoma icyanditswe mu Heburayo
igice cya 11 duhere ku murongo wa mbere. Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa mbere aravuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Icyatumye abakera bahamywa neza ni uko bari bagufite. Abaroma ibice 10 umurongo wa 17. Abaroma 10 umurongo wa 17 aravuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva, no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Ndasubira muri uyu murongo wa 17 wo mu Baroma 10. Dore kwizera guheshwa no kumva, no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Reka some muri cyo gitabo cy'Abaroma ibice 5 duhere ku murongo wa mbere. Haravuga ngo nuko rero ubwo twatsindishirizwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ngira ngo imirongo ni myinshi tubuze kuranga, ariko reka tubanze twiyumvishe ukwizera tugihagarariye kuri itatu dusomye gusa. Kwizera ni ikintu kigari, ni inyigisho ngari cyane, ariko gufite aho guhuriye n'umuntu ku giti cye, kuko ukwizera niko kudusanisha n'Imana, turaza kubigeraho. Ariko hari ibintu byinshi, yenda umuntu yavuga nka bine abantu bahuzagurikiramo babyita kwizera. Reka manze mbikuremo mbivuze, reka mbivuge tubivanemo, tuvanemo icyo kwizera tariko. Ikidasobanura kwizera abantu benshi barindagiramo batindamo, noneho bize gutuma twumva kwizera icyaricyo. Kwizera abantu benshi bakwitiranya n'umurage wa basogukuruza na ba data na basogukuru na ba mama bizeraga Imana. Abantu biyumva ko bakomoka ku bafite izina rikomeye nk'uko Abayuda bibonaga ko ari abana ba Aburahamu, sogokuruza wo kwizera, bakumva ntibanyeganyega, bakumva ni bene mwizerwa Aburahamu. Ibyo bintu ntiwabirebera mu Bayuda gusa, hari n'abantu bisanze barasingirijwe imikorere y'idini n'imisengere
y'idini n'imihimbarize y'idini n'imiririmbire y'idini ni n'amateka y'idini yabo no kuyimenya bakayimenya neza. Abantu benshi bajya bavuga ko ari bo bazi ibigenzerezwa mu nzu y'Imana ntibirabakwizera. Ibyo ntibiravuga ko wizera. Abafarisayo, icyo ni cyakabiri ngiye kujyaho. Icya mbere nari mvuze ko atari umurage. Kwizera si ibintu turagwa, ni ibintu twimenyera, ni ibintu twigira mu bwacu. Icya kabiri abantu bahuzagurikiramo n'ubumenyi bw'ibyizerwa. Ubumenyi bw'ibyizerwa ni ukuvuga iki? Hari abantu twagiye kwiga Bibiliya, hari abantu bagize amasomo n'amahugurwa akomeye ababwira ibyizerwa ibyo ari byo, ababwira amakuru yo kwizera. Abafarisayo bo ngo bajyaga bashyira amategeko y'Imana mu ruhanga, bakayashyira ku maboko, bakayashyira ku myenda, bakayambara, bakabarayazi, bakabaza amasabato n'iminsi mikuru, bakababazi ibi na biriya. Ibyo nabyo, ibyo nakwita mu rundi rurimi ko ari indoctrination, ni ukuvuga ibyo twiga bikomeye by'amahame y'imyizerere y'idini yacu, nubwo twabifata mu mutwe. Nakuze numva abantu bagira isengesho ry'umuryo umwe bafashe mu mutwe ko twizera. Ibyo ntiba byakavuze ko uri uwizera Imana. Kuko mwibuke ko abafarisayo bari bazi amategeko n'aya misoro n'iyo mu rusengero, bari bazi icya cumi, bari bazi n'ibindi byose bigenzerezwa mu nzu y'Imana kuko bari barabyize. Mwibuka Pawulo yari yarize theology y'Ikiyuda. Judaism yari ayisobanukiwe neza, ariko ntabwo ibyo byamuhaye kuba afite ubugingo buhoraho no kwizera gukwiriye. Indoctrination ntabwo ari ukwizera. Icya kabiri, hari abantu duhura nabo mu ivugabutumwa ahubwira ati njyewe nemera Imana kandi dini ndimo irampagije comfort. Dini y'abaso n'abasokuru, idini yawe, idini ya kera, idini iruta izindi, idini ikuze kuruta izindi, izindi zakomotsemo, you are comfortable there. Ukaba umuntu wumva ko idini n'ikanisa ryanyu rikomeye kuruta yandi. Ibyo tubihoramo. Abantu bawumva ko bitirirwa ikanisa runaka, ibyo bikabaha comfort. Ntabwo ari byo bisobanura kwizera. Reka mvuge icya nyuma cya kane. Kwizera ntabwo tuguheshwa n'imirimo myiza. Ibyo twita gukiranuka gushingiye ku mirimo dukora, self righteousness. Kwizera ntabwo tuguheshwa no gusohoza amategeko. Mwibuka umutunzi w'umusore wabwiye Yesu ati ndagukurikira, ndashaka kugukurikira Yesu. Icyo gifite igisobanuro kiza kudufasha cyane. Gukurikira Yesu, aravuga ati ndumva nshaka kugukurikira. Yesu aramubwira ati banza ugende wiga amategeko yose uyamenye. Sinzi niba Yesu yarabitewe n'uko yamureraga ko akiri muto. Noneho wa musore ngo aramubwira ati nabitojwe nkiri mutoya. Indoctrination. Nabitojwe nkiri muto, ubu ndabizi.
ndabizi rwose. Yesu ngoramukunda, Yesu ngoramubwira ati noneho ubwo uko bimeze genda witandukanye n'ibindi byose ukunda, butunzi bwawe ubugurishe ubuhe abakene, hanyuma uze kunkurikira. Yesu yararimo kureba ko koko icyifuzo cyo kumukurikira cyari mu mutima we cyangwa byari ibintu superficiel. Niko bimeze ku bantu benshi batarizera by'ukuri berekeye aho Yesu ari, ariko imitima yabo yerekeye ku byo batunze, yerekeye ku mitungo yabo. Ariko amategeko narimvuze ngo wemenya ariko utarakurikira Yesu iba ikiri self righteousness, ntabwo biguha agakiza. None kwizera niki? Twasomye ngo kwizera no kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Tubigaburemo. Kwizera egal ni ukumenya iki? Ushatse wabishyira no mu gakubo, kumenya imbere ukahashyira parenthese, muri yo ugashyiramo ibyiringirwa, ndaza kubisobanura. Muri ibyo byiringirwa ugakuramo kubishidikanya, ibyo ibyiringirwa bikuwemo gushidikanywa kwabyo wabikuba no kumenya ukabona kwizera. Niyo formule usanga mu Baheburayo hariya twasomye. Ariko reka tujye mu buhoro. Kwizera no kumenya. Halleluya. Uwandikiye Abaheburayo asa n'uwandikiye Abaroma, nubwo atari byo ngiye kuburana ngo tubare ibyo dutindamo. Ariko reka ngaruke ku byo Pawulo avuga bishaka gusa n'ibiriya. Avuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva. Kumenya ubumenyi. Ubumenyi bwose murabyibuka abantu bagize amahirwe yo gusoma. Ubumenyi bwose bugira obje. Ubumenyi ntabwo ari icyuka. Ubumenyi ntabwo ari concept ziri vide. Ubumenyi bugira icyo bumenya. Abiga kuvura bagira obje biga, ni umuntu cyangwa inyamaswa. Cyumvikane neza. Kugira ngo umuntu azabe umuganga w'abantu agomba kugira ubumenyi bw'umuntu. Haleluya. Umuntu kugira ngo azabe uvura inyamaswa, umuganga veterineri, agomba kubanza kugira imyaka myinshi yiga bya biremwa. Kuko kwiga bya biremwa n'imiterere yabyo nibyo bimutegurira kumenya indwara ziza muri bya biremwa. Yagushyira muri scanner akamenya ikiri mu mubiri wawe kitagombye kubamo. Ubumenyi bw'abaganga bugira objet yo kumenya umuntu n'indwara n'ibindi. Umuhinzi agomba kumenya imyaka n'uko ikura
nuko yera nibindi nibindi kwizera nukumenya iki rero kwizera twasomye ngo nukumenya amakuru y'ibyiringirwa nukumenya ibisobanuro by'ibyiringirwa uwandikiye abaheburayo Alleluia. Niba mujya musoma iki gitabo uhereye mu gice cyaho cyambere. Kivuga Yesu uko asumba basogokuruza. Ko asumba abamarayika mu cyakabiri. Ko asumba abatambyi. Ko asumba ihema ry'ibonaniro. Ko aruta ibitambo. Kuko niwe gitambo ko amaraso ye aruta y'ibitambo bindi byose uwo niwe objet y'ibyiringiro biri mu byanditswe byose iyo ijambo ry'Imana rivuga ngo kwizera no kumenya ibyiringirwa ndagira ngo mushyira amaso yanyu ko Yesu Kristo niwe ukubiyemo ibyiringiro byose igitabo cy'ibyanditswe byera cyose bibiliya ibitabo 66 biyigize usanga byose byararebaga kuri we kugeza muri Malaki nibyo byiringiro abisirayeli bari bafite imyaka hafi ibihumbi igihumbi na 500 ibi byanditswe byera byandikiwe kugira ngo bisobanure uwe Yesu byanditswe byera bizazanano rya kera byaramuhanuraga bikamusura bikamugereranya bika mushira mu bigereranyo by'uburyo bwinshi ibitabo bine by'ubutumwa bwiza bimwerekana ko yaje igitabo cyakurikiyeho kibyakozwe n'intumwa cyerekana ko yaye ibitabo bikurikiraho bya Paulo bigasobanura ibi turimo kuvuga ndavuga ko Yesu Kristo ari we byiringiro by'ibinyejana byose haleluya kwizera no kumenya uwo ni no kumenya ibyiringirwa biri muri we kwizera rero it is a specific knowledge kwizera no kumenya gushingiye kuri uwo ndagira ngo aha nkubwirize wowe unyumva nkubutse wowe unyumva ugomba kumenyera Yesu werekanwe nk'umuntu akagenda mwese agapfa agahambwa akazuka nkuko byari byaranditswe akazamuka mu ijuru nkuko byari byarahanuwe n'ubundi kandi uwo Yesu azagaruka kumwimenyera wowe ubwawe guhura nawe ubwawe wowe ubwawe bitari iby'umurage bitari iby'ubumenyi gusa bitari ibyo gutoragura bitari ibyo gufata mu mutwe ibyo kuba mwaramenye nawe nawe mukamenyana ubwawe ni ryari kongera ngo nkwibutse ngo niba bitaraba niko bitangira ibyo kwizera bitangirira aho kugushaka kwimenyera Yesu haleluya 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 icya gatatu tohera ku murongo wa 22 nibiri dusome no 23 abagalatiya 3 haravuga ngo ariko byanditswe bivuga yuko byose byakingiraniwe gutwarwa n'ibyaha kugira ngo abizera bahabwe ibyasezeranyijwe babiheshejwe no kwizera Yesu Kristo 23 icyakora
uko kwizera kutaraza twahindwaga tubohewe gutwarwa n'amategeko dutegereje kwizera kwari kugiye guhishurwa ubwo nibwo buryo amategeko yatubereye umushorera wo kutugeza kuri Kristo ngo dutsindishirizwe no kwizera ndagira ngo soreze iyo ngingo ya mbere isobanura kwizera icyo ari cyo kwari ubumenyi bwa Yesu kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo Yesu Kristo niwe bumenyi Yesu Kristo niwe nzira Yesu Kristo niwe buryo niwe muntu tumenyana rwose tukaba turi mu nzira yo kwizera Haleluya, haleluya. Icya kabiri kwizera kuvuka muri twe tugize icyo dukora. Kuko icyo maje kuvuga gisa n'ubumenyi gusa kugira makuru no guhura na Yesu ni kimwe. Ariko no kwemerera Yesu kugira ubushake bwatuma Yesu Kristo akomezanya nawe ukakomezanya nawe mu buzima bwawe mugakomezanya iminsi yose bisaba ko ubyiyemeza ibyo nabyita uko twitwara tumaze guhura n'ibyiringirwa Yesu ntabwo bihagije ubuhamya bwa wa munsi nanjye njya nibuka umunsi ngaya imibereho yanjye n'imigendere yanjye njya mbyibuka hari ku cyumweru ninga nijoro twahantu nari nkiri muto nari maze nk'imyaka ibiri mbatijwe mu mazi menshi nibuka ukuntu umwuka wera ansobanurira intege nke zanjye ambwira ibyaha ndimo ambwira ingeso mora nzengereramo nkajya hirya ngagaruka ngasubira mu byo navuyemo uwo munsi ndibuka ko narize niwo munsi njya nibuka ko nicujije nihanye nubwo nari nabatijwe mu mazi menshi ndagira ngo rero mbwire abari kutwumva ko kwizera ntabwo ari amakuru gusa it takes an act of will bisaba ko tugira ubushake bwo kwihana kwizera tutihanye ibyaha byacu tudahindukiye ntabwo biba byaba kwizera kuko muribuka Petero amaze gusobanurira bene wabo bari bazi amakuru bari bazi ibyiringirwa bari bamaze imyaka myinshi mu idini bari bafite umurage wayo bari baje mu minsi mikuru yayo bari baje kuramya nk'uko bari bamenyereye bari baje muri Pentecote kugeza ubwo Imana yasobanuye ko Pentecote y'ukuri ari ukwihara no guhindukira ngo bakire Yesu mwumve neza hari abantu bazi mu mitwe iby'agakiza hari abumvise inkuru ya Yesu bazi mu mitwe iby'agakiza nyamara ntibabasha kumenya ubugingo bushya bwa Yesu umva kwihana no guhindukira ni igikorwa cy'umutima wawe gituma wakira ibyiringirwa gituma ushyira ibirenge byawe mu nzira Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo icya gatatu kwizera kudushyiramo
amaranga mutima kandi nasoreza kuri bitatu inyungu ya mbere muri iki cyagatatu cy'amaranga mutima duhabwa nuko twamenye Yesu twicujije tukihana tukamuhindukirira tukajya muri we akaba muri twe biduha amaranga mutima nibyiyumva tugendana iminsi yose haleluya kuko kwizera kuba kutatugirira umumaro niba ntacyo twabaye tumaze kukugira kuko kwizera nicyo tuba tugira kudashidikanya kumenya rwose kwizera biduha assurance du salut biduha kudashidikanya agakiza kacu haleluya turi kujya mu ijuru kuko Kristo yaje mu isi natwe twicujije tugahindukira ibyo bikaduha kudashidikanya ko dufite ubugingo buhoraho kuko Imana yakunze abari mu isi cyane yatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese n'umwizera nawe ntuzarimbuka iteka icyo gitekerezo cyo kutazarimbuka iteka nubwo inkuba yakubita icyo gitekerezo cyo kutazarimbuka iteka nubwo wagwa mu muhanda muri agisida icyo gitekerezo cyo kutazarimbuka iteka nubwo warwara kanseri icyo gitekerezo cyo kutazarimbuka iteka nubwo wakwisanga waguye mu ruzi udashobora kurwogorokamo you are heading to eternity ufite ubugingo buhoraho yubyibuka yubyishimira icyo ni cyambere assurance icya kabiri iyo dufite iyo assurance iyo dufite uko kudashidikanya ibyo twizera turamara amasa nyamuneka ntimuzabivemo kuko bifite inyungu nyinshi muri ubu buzima n'ubuzaza nabwo determination mu mutima wawe ukamara amasa icyanyuma kwizera kujya kuduha ibyishimo ibyishimo duheshwa no kwizera Abafilipi 2:25 Dimana kok 2:25 aravuga ngo iki Abafilipi 2:25 aravuga ngo nokubwo nizeye ibyo nzi neza yuko nzagumaho nkagumana namwe mwese ubwo ni Pawulo ubwira Abafilipi kugira ngo mujye imbere mwishimire kwizera mwishimire kwizera kwishimira kwizera twishimira kwizera ntabwo tuba twishimira ubumenyi tuba twishimira uwo twamenye tuba twishimira uko twabaye ngira ngo kwizera ni ikintu kigari cyane kitavugwa mu cyicaro kimwe ariko nagira ngo tumenye ko ntabwo turabo kugirirwa imbabazi ntabwo turi abantu bo kugirirwa impuhwe ngubwo twaretse ibyaha ngubwo twaretse inzoga ngubwo twaretse ubusambanyi ngubwo twaretse irari ngubwo twaretse biriya byose no ntabwo ibyo twabibuze ahubwo tufite icyo twabanje ntabwo ibyo tutabyemererwa ahubwo tubanze ikibiruta
Yesu niko yavuze ngo mutiganye kubyo kurya nibyo kunywa nibyo kwambara ngo mubanje gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwabwo mubanje gusoma umwana mubanje gukeza umwami mubanje kumenywa n'umwami mubanje kwandikwa mu gitabo cye mubanje banza wandikwe mu bwami hanyuma ibindi byongerwa umva nawe nyungu ikomeye kuruta ibindi nuko abakurikira Yesu bagakeza uwo mwami bakumvira uwo mwami bagakurikira uwo mwami bafite iby'ubugingo kuko arabibongera. I know it. Ndabizi kuko abibitse byose ku bwawe. Mubanze uzagira kudashidikanya mwemerera ganze ubugingo bwawe kuko niwe fundo ry'ibyiringiro byacu byo kwizera. Imana ibahe umugisha kandi bagirira neza. Girira neza abitaye kuri iri jambo abahaye umwanya ibyanditswe byera n'umucyo bibaha kubyizerwa umucyo bibaha kuri mwizerwa Yesu umucyo bibaha ku mukiza wabo umucyo bibaha kumuhesha ubugingo ubwabo ubugingo buhoraho ubaha umugisha wakomeze bakomeze mu byo bizera bakomeze ubwo bizeye bagumane n'umukiza wabo n'umukiza wabiteka ryose ubu uko bimeze n'umukiza wabo bikimeze kuri ubuzima bwawe wabwire ubafashe mwuka wera ko bafite igisubizo.